nitwa Tito Rutaremara. Yego. Ubundi muri urugaga rw'inararibonye ni abantu nyine turi 12 tukagira na staff bandi bakora. Yego. Abantu bafite imyaka iri hejuru. Mu itegeko ntawe ujyamo atafite imyaka 50, ariko abarimo benshi barengeje 50, natwe turengeje 70. Inshingano yacu ni ukugira inama leta ku bibazo bimwe byo tureba, twabyishakira ubwacu cyangwa se leta bifite Premier Ministre cyangwa Perezida akabidufasha tukabishaka. Yego. Tugakora ubushakashatsi tugatanga ibitekerezo. Murakoze cyane. Mu gitaramo dukunda kugira umwihariko w'ibyivugo, ariko wenda cyane bishingiye ku muryango. Nk'ubundi umushakamba bakomeza yabo anakavuro agashugi wa rugomwa wa Milita, naho ngaho mbasha kugeza. Mwatubwira igisekuru cyanyu niba nta kibazo? Nta kibazo. Yego. Tito Rutaremara Rwagatete Kasebera Byaruhiso Rwanjishi ya Mayingo Imyatsi, bigakomeza tukagera nuko nanze kwigwa bikomeza bigera kwa Ndoya Ndahiro. Tukaba ntabwo ari ubwoko bundi bwoko no myiginya, ariko tugira inzu y'abajiji. Inzu yacu y'abajiji kera niho batekaga imfizi. Mbese baraguza mu mutwe. Yego. Baraguraga ibwami ariko bagateka imfizi y'ibwami ituma inka zose kuko hari imfizi usanga yabaga ibwami, yabagira aho ngaho ibwami igahagarara izindi imfizi zose, bakabikoraho imigenzo yose n'imihango yo kugira ngo inka z'u Rwanda zirumbuke, zihake, zime, zibyare. Ubwo bishobora gusanga ari aho bihurira iyo tugiye mu mazina y'inka dusangamo inka y'abajiji. Inka y'abajiji umugabo wigemo aho batinya inka zishinze imyato y'ingagi. Yego. Yari Perezida Mihigo rwa Mpabuka n'impanda z'imatovu. Yego. Yanagiye bagere ko nari ngifite. Murakoze cyane. Reka tuze kuganira, wenda ibyo tuzashaka igihe tubiganireho ku mateka, kuko nanone tuba dukeneye amateka y'ibijyango cyane yagiye imenyekana kubera ibigwi byayo. Byo tuzabigenera ikindi kiganiro, ariko tuganira uyu munsi urubyiruko ndetse n'abandi bakiri batoya barumva ngo igihugu cyarabohowe, bakumva cyabohowe n'ishyaka FPR Inkotanyi. Bamwe bakumva ko ryashingiwe imahanga, ntibanzi ko byagiye bigenda gute kugira ngo abantu bari i Burundi, abantu bari mu Bubiligi, abantu bari muri Uganda n'ahandi hagiye hatandukanye, bose biyumve muri iryo shyaka, kandi bose bahurize hamwe ndetse bagere ku rwego rwo kubohora igihugu, bakagira u Rwanda rwiza nk'uko dufite uyu munsi. Twagize amahirwe kuba uri umuntu wabanye naryo cyangwa waribayemo kuva, nkurikije uko mbizi, kuva rigishingwa. Ubwo dushaka kugira ngo tuganire kuva mu mavu n'amavuko y'ishyaka FPR Inkotanyi. Icya mbere ntabwo ari ishyaka. Yego. Ni umuryango. Ishyaka ni aho utanye ishyaka n'umuryango nyine, nuko ishyaka riza rifite ingengabitekerezo rifite. Yego. Kandi ibyo waba utayifite ntuzeme. Twebwe turi umuryango, twakira abandi bose bakaza, buri wese noneho ukamuha, ukagenda umwigisha ibyawe. Ariko yashaka wenda akagenda, yashaka akaza muri iryo shyaka nawe akaza, umwigisha umurongo mwiza wo gukorera igihugu no kukitunganya, umurongo mwiza wo gukorera igihugu. Akaba ari umuryango. Rero mu muryango, burya umuryango wakira abantu bose, nta muntu uheza. Ushatse kugenda akagenda. Hari n'abandi baturuka nko mu mashyaka bakaza
tukabigisha bakumva, bashaka bagaruka mu mashyaka yabo ariko tuzi ko bumvise kugira ngo bakorere igihugu. Iyo gituma rero turi umuryango n'abantu ba FPR Inkotanyi bakitwa abanyamuryango. Ntabwo turi ishyaka burya iyo uje uvuga ati mfite umukomunisiti ni ukuvuga ko uri umukomunisiti yego abandi batazi, cyangwa uri umusosiyalisite cyangwa umuliberale ukuvuga ko ari wowe wakira umuliberale gusa nta wundi uzamo. Twe twakira bose yego ahubwo tukabigisha. Ushatse kugumana natwe akagumana natwe, uwumva ashatse kujya mu yisubireyo wenda ibitekerezo byacu bitwara hariya akabitwara. yego Iyo gituma rero turi umuryango wa FPR. ngira ngo njye n'abandi twari duhuje kutabisobanukirwa neza turasobanukirwa. Urumva niko n'abandi batwita ishyaka ariko twe ntituri ishyaka. Yego turi umuryango, umuryango wacu. Hanyuma wamaze uko watangiye uko wavutse igitekerezo buriya cyazanwe na buriya igitekerezo nk'iki kiva kure. Yego buriya abantu bamaze guhunga zaragerageje kugira ngo zigire icyo zikora. Nari kujya abandi kugerageza kujya muri Loni ndetse ikagitsinda no muri Loni, ariko ibintu bikanga kubera ko ubuyobozi bwafatanyaga n'abiriya bihugu bikomeye, nubwo batsinda bikanga ntibakore uko bikwiye, bikanga ibyo bari hano. Hanyuma inyenzi zigerageza nazo zirananirwa kubera ko nta murongo mwiza wa politiki bari bafite burya kugira ngo ukore ikintu no kugira umurongo wa politiki, agira umurongo n'ingengabitekerezo y'uwo murongo wa politiki, umuntu ukajya uheraho ugenda ukora n'ibintu. Hanyuma nyuma ariko muri za 1979 hatangira abantu mbese bari batangiye kongera kwibaza dukora iki, ariko se tuzahera mu mpunzi abantu, ariko noneho hatangira rano igihe sinari mpari itangira ariko nahinjiyemo nyuma kugenda mu Bufaransa. Bayitangira rero barambwira ndemera nzaza kurahira Nairobi. Hano noneho yiha umurongo wo kugira ngo yige ibitekerezo, yiha umwanya wo kuganiraho, mbese yakora akabigira za kongere, akagira za seminari, igakora ibintu za deba, yubaka inzego. Ariko mbese bamwe buriya hari bamwe bagiye bajya kurwanira kwa Museveni ndetse baturutse muri rano bavuga ati tujye kwitoza tuzarebe ko tumenya ibyo kwiga niba hakoreshejwe intwaro tuzamenye ko dukoresha intwaro. Hanyuma ariko muri 1983 hagira kongere yarimo yarayibaza ariko rano yagumye mu bantu ba intellectuel. Yego ba intellectuel bariguma igira za deba n'iki, ariko burya nta kubohora igihugu kibohorwa n'abanyarwanda ubwabo baguma kibohora. Ntihajya mu baturage, ntihajya mu rubyiruko, ntihajya mu bari n'abategarugori. Urumva nicyo cyari n'ikibazo ngo mbese dukora iki. Ubu ngubwo abantu mu Rwanda kugira ngo twige uko tuzabikora, hari akanama bashyizeho icyo gihe muri 1986 Kampala yari yaranafashwe igihe nari natashye nyine. Yego noneho dufatanya n'abari bari kugamba dushaka dukora iki. Bagiye kugamba bashyiraho agakipe k'abantu 4, ndi muri yoza Edgaga Musoni Portazi n'abasirikare 2 bari bagiye kugamba kwa Museveni. Barimo none twatangiye kwiga icyo twakora 1987 birangira kuri Noheli nibwo abantu tuje habiye inama kongere yarano ya nyuma. Yego noneho perezida tutanga ibigomba gukorwa. Icya mbere ko
rano bakwiye kuvaho hakajyaho undi mutwe ushobora kwakira, wajya mu baturage, wajya mu rubyiruko, wajya mu bari n'abategarugori, ntugume muri ba intellectuel nuko bari umazemo imyaka igeze ku 8 ari uri. Ubwo rero muri iyo kongere nibwo RPF yavutse, twita RPF, umuryango wacu wa RPF, none tuyihawe umurongo wa politiki, tuyihanamo umurongo w'ibitekerezo bigomba kugenderwaho, nuko ingengabitekerezo yabaye ikindi yayo, hanyuma dushyiraho inzego, noneho dushaka rero ko tubikora. Icyo gihe rero nibwo cyemeye yuko abantu bagomba kwiga kwitanga. Ikintu kinini cyabaye uretse ibyo bitekerezo byo kugira imigabo n'imigambi yo tumba tuzageraho, cyari kimwe cy'imigabo n'imigambi, hakabaho n'ikindi gitabo cyavugaga uko tugomba kwitwara, code of conduct, kwitwara, kwiyobora no kwitwara. Hanyuma hakaba n'ikindi rero cyavugaga uko tugomba gukora, gishyiraho inzego inzego guhera kuri kongere kugeza kuri serire hasi, inzego z'abari n'abategarugori, inzego z'urubyiruko, guhera ku bana b'imyaka 14 kugera hejuru. Ariko ikintu kinini twagize kuko abantu bagomba kwitanga, akavuga tuti kugera ku n'igihugu nuko abantu bagomba kwitanga. Ubu rero bakwiye gutangira kwitanga nonaha, igihe dutegura ari kuba twareba icyo dukora tugataha ku mahoro, cyangwa byaba ngombwa tugataha ku mbaraga, ariko tugomba kubyitegura. Ibyo rero nibyo byatumye dushyiraho amashuri ya politiki, kugira ngo dukuremo abantu bumva neza, bafite uburyo bumva neza umurongo wa politiki, bashobora bumva neza sosiyete yacu y'Abanyarwanda, bafite uko bajya hanze gukangura abandi, uko bagenda bakubaka izo nzego kandi bakangura abandi, bashobora gusubiza ibibazo byose umuntu yakwibaza kuri urwo rugamba tugiye gutangira, urugamba rwabo rwa politiki cyangwa rw'amasasu, kandi bubaka inzego hirya no hino. Abo rero nibo twitaga political cadres, tukabashyiraho amashuri yacu, twabona kugenda tugira amashuri aho twari turi mu Uganda, ariko noneho tuyadecentraliza mu Burundi, Burayi, hehe aho bakayiga, noneho tukagira abakada rero bitanga, kuko icya mbere cyatumaga itatera imbere nuko hatarimo bitanga, byakorwaga n'abantu bavuye ku kazi cyangwa bavuye ku ishuri, bakabikora kuri weekend, urumva ntaho zazagera. Rero tugomba gushyiraho bakandi bitanga, bagatangira kumubwiriza inzego hose, ndetse no mu Rwanda twari tuzifite. Muri iyi gihe twazaga muri CND, mu rugero muri Kigali twari dufite mu maseri 149, ariko amaseri yo mu Rwanda yabaga bake, abenshi babaga ari batanu, kugira ngo natwe batumenyana muzi ikazagira, kandi ntabwo amaseri yakoranaga direct natwe, ariko 149 muri Kigali ubwo Ramana bari bahari, za Cyangugu, za Butare, za Ruhengeri, twagiye tubafite hirya no hino. Ko bajya bavuga yuko gukorera politike mu gihugu cy'abandi uri impunzi bikunda ko biba bitoroshye cyane, ko biba biteye. Ntabwo biba byoroshye nanone, ko ubwo twahoraga twabikoraga twihishe, n'abandi buriya ubu muri Uganda, muri Kenya, muri Tanzania, i Burayi n'ahandi hose babikoraga bihishe. Ariko rero twakora kugira ngo ibyo dukoresha, wenda tukahabagaho za association z'impunzi, mukagira nk'iyo association y'impunzi, za association z'ONG ziba zemewe, mukakiriya za ONG zijya gufasha, zikaba zemewe, mukakiriya ibintu
byo kubyina byo kugira hamwe ariko muziranye mukaba muziranye mukabikora kugira ngo noneho mugakoramo ibyanyu mwareba ntabahari mugakoramo ibyanyu mukaganira ibyanyu ariko kugeze no kuntuza buriya muri Uganda harimo hari ibintu bisetsa cyane n'ahantu ariko baga bifite buriya Uganda hari za nzoga bita amarwa bamwe bari hamwe n'ibihe birebire burya bigira za association za association rero abantu bakajyamo ari nk'icumi bakajya association abandi bakajya ubusanga n'abacu rero bakigira za association nk'izo z'umuntu kugira ngo babone uko baganira politiki amarwa cyagiye muraganira ukageza na nijoro ntawe uvura keke ugasanga ari n'ibyo abegera amashyamba akabigira mu mashyamba i Burayi ho babigiraga bakora izo association z'abanyarwanda bikurikirana mbese abantu bari barize uko babikora byihishe cyane kuko byaga byihishe cyane kuko u Rwanda rwabaga rubikeka kandi rukakurikirana mu bihugu byose rukabaga n'ikindi rukaba igeze kujya muri Uganda basaba minisitiri ngo atuze hari igitaramo twari twagize ariko kandi cyaratswe n'impuzane cyaratswe n'iyo association y'impunzi nabwira minisitiri arabihagarika tujya abiyi association bajya gutera amahane minisitiri arabireba asanga ni association izwi yemewe ntarongera arabika ariko ubwo baba bishyuye wa munsi byabaye kuwa gatandatu bakira ku wundi wa gatandatu ni urugero nk'ubwo nabwo mwari mufite umutwe w'ingabo ubwo nyine harimo bari bararwanye muri Uganda bari barimo bujya muri Uganda kurwanayo harimo abagiyeyo abagiye mbere gutangira buriya nka perezida na Fred Rwigema bajyanye n'abandi 27 bagiye gutangira buriya bwa Museveni Fred we yari yararwanye no muri Mozambique noneho n'abandi baraza abanyarwanda baje bazi kumva bifuza kujyaho nk'abatukaga muri rano abantu ba perezida bari basanzwe bifuza kujyayo kugira ngo baribere n'Afurika bari ari pan-africaniste bagomba aho umunyafurika muri nawe bagomba kumurwanira hakaba n'abandi bazagayo kuko baga bari muri rano hakaba abazagayo kuko hanze bari bamerewe nabi abanyarwanda barabicaga bari bamerewe nabi bakumva none ati simbona aho nkonye reka njye kuri ruhande njye kurwana hakaba abandi bajyamo kuko bagezaho iyo batuye bakareba atari ko n'ubundi ko najyaga mbahangaha bakinjiramo bituma rero harimo abanyarwanda barwanye ni nabo banarwanye na cyane twari tubafitemo nyine bakomeye iyo nka Fred niwe wari uwa kabiri ku ngabo ariko niwe ni nk'uwa mbere kuko uwazitegekaga Museveni wenda rimwe na rimwe yari umunyapolitiki ajya hanze n'iki yanagenda akamara igihe ariko uwandi wagomba kuzitegeka ni Tumwine rero yarakomeretse urugamba rugitangira aguma hanze ajya kwivuza bari bamurashije urumva rero wayoboye ingabo ni Fred nubwo yayoboye ari depite wa Tumwine yayoboye depite w'ubuntu urwaye niwe wakoraga akazi niwe wakoze akazi niba abo ngabo rero nyuma rero ubwo turimo tumubwiza ubu noneho nyuma twarebaga nuko tuzana abana bamwe bagaturininga ariko wihishe kuko hari ababirwanyaga kuya ahandi bagashakira impapuro z'impimbano kugira ngo binjiremo nuko babinjiza za Burundi za Kongo ase mbere yuko tukomeza izina inkotanyi hari amazina atandukanye y'ikinyarwanda yaje gute kugira bahite mu izina inkotanyi abantu bagenda ibintu zagiye cyangwa bugeretse ntaho bihuriye ahubwo hari igihe twagize mu ishuri ryacu rya politike
hari abantu bari bahari bakuru bakuze no kundusha rwose. yego Umwe yitwaga Claver Kambanda, undi yitwa, twabazanye nk'abantu bavuye mu Rwanda bwarize wenda primaire kugira ngo tubigishe philosophie politique turebe ko bayumva. Ariko twigezemo dusanga barayumva, ibintu byose ubyigishije abantu bose barabyumva, bafite izo nivo. Ariko wasanga bafite izo nivo ariko kubera bya bintu by'i Rwanda baburaga kwiga, babona uko biga. Noneho bacuruza muri izo za philosophie tubigisha philosophie politique, philosophie économique, mbese biga ibyabo bakajya bigaga, twabigishaga izo philosophie kugira ngo bagire impuza bazi yo kumva, ngo burya kumva kubaza iteka ni iki, kuki byaje, ugashaka iteka impamvu, ugomba kuba ufite base ya philosophie kugira ngo ubone uko iguha ibikoresho byo kumva neza ibibazo no kugira analyse ya societe ukayumva. Ubu rero turabazana, witwa Kanyarisheke yari n'umuntu w'umusizi uzi ikinyarwanda cyinshi. Noneho tumaze twarabigisha turabaza tuti rero turashaka ijambo ryiza risobanura struggle. Ubwo tukivuze mu Cyongereza. Yego. Struggle. Arashaka ati no gukotana. Yego. Gukotana burya nibwo struggle ushyize umwete ukotana. Gukotana nicyo gihe. Kora cyane. Ubwo rero tugifata ari iryo jambo tubanza no kuryita ikinyamakuru cyacu. Inkotanyi, cyitwa Inkotanyi. Habaye ikinyamakuru cyitwa Inkotanyi. Cyitwa Inkotanyi, gishushanyijeho umuntu wiyambara ibisanzwe, afite imbunda ku rutugu n'isuka. Yerekana imirimo ashobora gukora n'iki, ashobora kuba ari n'umuhinzi yihingira ariko agafata imbunda akarwanira igihugu cye. Tukita Inkotanyi. Hanyuma rero tuza icyo gihe twabigize mbere tutarajya muri Kongo ya 1987. Tuhageze rero turashaka tuti Inkotanyi, buriya imitwe y'ishyaka cyangwa imitwe y'ingabo n'ibindi mu Kinyarwanda bigira izina bwite. Ntabwo bivuga bya bindi ngo pariti y'amahoro igendera ya pariti igendera n'iki. Burya imitwe y'ishyaka nk'iyo mu Kinyarwanda igira izina bwite, ikitwa abashakamba. Yego. N'ingabo zabayeho. Urumva burya ni umutwe w'ingabo. Yego. Ikitwa Uruyange, ikitwa Mbungiramihigo. Urumva ni izina bwite. Mbungiramihigo. Izina bwite. Buriya rero natwe ntabwo ari FPR. FPR ni ikizungu. Yego. FPR cyangwa RPF ni ikizungu. Ariko mu Kinyarwanda burya ni Inkotanyi. Ubundi nizo zina. Gusa ni ukumenyera ko abantu banze kubiki. Kumenyera ko ibintu byatagiye bitakara bakabyita FPR Inkotanyi. Naho ubundi tuyiri Inkotanyi. FPR ni mu izina ry'ikizungu, twebwe tukaba Inkotanyi. Yego. Mu Kinyarwanda bikaba Inkotanyi. Cyarashekeje ko hari n'abandi bagiye bagira none bagashyiraho ntuza yabo bakongeraho ibi. Burya Inkotanyi ni Inkotanyi. Yego. Ni FPR ni mu Gifaransa, RPF ni Icyongereza. Yego. Mu Kinyarwanda ni Inkotanyi. Ariko nyine kuko ndibuka yandikwa ko ari barayababwiraga ntibabyumve, ukagira uti ni FPR Inkotanyi. FPR stroke Inkotanyi. Urabyibona uti ubwo FPR yagumyeho n'Inkotanyi nta ngorane. Ariko mu Kinyarwanda ni Inkotanyi kuko umutwe w'ishyaka, umutwe w'ingabo ugira izina bwite, ntabwo ugira izina komeye. Iyo uvuga ngo ishyaka riharanira amajyambere rigakubitaho n'ibindi. Yego. Byarashekize rero kuko nyuma yaho hari izindi ziganaga bigakubitaho ntuza y'inka bagashyiraho ikintu ngo PSD imbera. Yego. Hagenda hari bagenda bakubitaho babiye. Ariko burya ntabwo kuri FPR ntabwo ari ibyo ngibyo. Niho gusa mu kwandika ndibuka no mu nteko bayibwiraga abandi batari abanyamuryango ntibabyumve, bakabihora mbese ko bizamo byombi.
amahire nuko abenshi bakunda kuvuga ati ndi inkotanyi kurusha kuvuga ngo ndi umwa RPF cyane ko byose ari kimwe ibyo byiza burya ni inkotanyi yego RPF ni icyongereza ntabwo ari RPF ubwo RPF yo mu icyongereza ama RPF yego ariko mu Kinyarwanda ndi inkotanyi burya nibyo bikwiye kuvuga yego wavuga ko mu Gifaransa je suis du FPR ni mu Gifaransa mu Kinyarwanda uti ni inkotanyi ubu niko byari bikwiye kuba kubera ibintu burya kugira ngo ugarure ibintu bya kera bizane ntibyumvikane neza no kugira ngo ujye ko ari izina bwite byonyine ndibuka yose turi mu nteko banabigira none turabwira bakavuga ngo muri ishyaka turi ishyaka itora asobanura wa ntibabyumve ukagira rero ni nk'ibyo nk'ubu twagwaniye ngo tutari ishyaka iyo baracyumva ariko none tugwaniye turi reka mu Kinyarwanda burya turi inkotanyi birabashobora dusanga tutine bandikira RPF inkotanyi nta problem yego ni ibyo ngibyo ariko ubundi ishyaka ni inkotanyi burya nta n'ishyaka rero ni umutwe w'ishyaka tuza gukomeza noneho mumaze gushinga RPF inkotanyi nk'umuryango mugari mugeze cyagiye mumaze gutreninga abakadazi mumaze kubigisha kugira ngo wohereze abantu hirya no hino twagishaga abantu bakagenda bakamubiriza bamwe tukabohereza muri za regizo abandi tukazohereza za Burundi kugira ngo batangizeyo za Kongo n'ahandi kugira ngo batangizeyo noneho turadisantareza nabo tujyane amashuri kugira ngo nabo bajye bigishiriza ababo twageraga bimwe byigishwa ngo bazaba abakadere harimo philosophie politique philosophie économique harimo amateka y'igihugu cyacu harimo byinshi bindi imana nawe ukwezi cyangwa amezi abiri tugirana bakazavamo noneho bajya kuri tere bakora bakahura na ibyo bakuyeyo bakabizana tukongera tukaganira niko bareba kugira ngo umukadere ubwo wavuye muri iyo école politique cyangwa political school cyangwa ishuri rya politike yego ntabwo baba buri umukadere bawutanaga kuri tere bajya kuri tere ukamutangira kumubwiriza gukorana n'abandi n'iki ukazagaruka ugatanga raporo byabonye mukanalizinga n'iki ubwo nibwo wahindukaga umukadere ariko wakora maze kubona ko ashoboye hagati aho ubushobozi bwavaga hehe ko mwari impunzi ubushobozi icyo gihe umuntu wese twaravugaga twakora kuko nta mafaranga twari twanze no kuyaka ku bushake kuko twashobora no gusaba abantu bari muri RPF kugira ngo bafashe batange contribution turareba tuzayibaka igihe cyangombwa niba ari urugamba tuzabaka muri icyo gihe niba ari guhangana bya politiki nibwo tuzayabaka cyangwa guhangana cy'urugamba icyo gihe rero barabwiraga umuntu uti rero bahangaha ni hariya Yezu muri Bibiliya yabwiraga abantu ati mugende aho muzigisha bakaryoherwa bakabyumva bazabafasha kugera ahandi niko twaboherezaga muri abakadiri bacu benshi bagiye bagahera wenda turi Kampala bagahera Masaka muri Uganda bakigisha bajyaho bakaboneza bavuye za Ryantonde bakavuza bakagera wenda hakurya muri Tanzania bakigisha bakabafasha bakagera ahandi muri bakazagera i Burundi na Kongo batyo abo bigishije bakabyumva bakabikunda babaha transport yo kugitera barabakira bakabeshaho bakabigisha none bakabaha ingendo zo kugera rimwe na rimwe kuko wenda bahatangiye political school akaba yakiriye n'abandi bakadiri nabo bakajyana nawe kugira ngo ajye ahandi niko twabikora nuko ngo byakorwaga ari ubwitange ni ubwitange kuko nicyo abo bakadiri politiki nicyo twabishyiriyeho kugira ngo abantu batangire kugera mu bwitange kuko byaba urugamba yaba urugamba rwa politiki yaba urugamba rw'imbunda ngomba kwitanga
ntabwo batangira kujya ku rugamba ati ndashaka umushahara urambaye mu Rwanda bo barahembwaga uretse bayakora yuko baha umushahara bagomba rero kubategura kugira ngo bitange batangire bitange bareke imirimo yabo bari bariho bakitanga cyane cyane twakunda gufata urubyiruko rukirangiza amashuri kugira ngo tudahubanganya bakoraga ariko tuzi ko nabo barakora urugamba niruva bazahaguruka kandi bagiye bahaguruka wari umugambi burayakaza wari umudirekiteri hano akaza bareba infirmiere n'abandi bakaza abari abanyeshuri nabo bagafata bakaza bakajya ku rugamba kurwaga barize bumva bakwiye gukora cya gikorwa barabaye mobilize ariko se mu by'ukuri cyatumaga abantu babyumva vuba ni uko babaga ari impunzi ni ubuzima bubi babaga babayemo ni iyihe mpamvu bo kimwe wenda cyaba icyo ariko rwose ko n'abadogiteri baba bafite imishahara myiza ariko baje ntabwo ari ubuzima bubiri kubyumva ni inzoga ni buri iyo uzareba ariko ni wengera kure uzareba uzi ko abantu bumva ukabona bose babaye abarokore yego bose ukabona bose babaye abakristo burya abantu iyo bashyizeho umurongo mwiza ugatanga ibitekerezo byiza abantu barabikurikira ni uburyo abanyarwanda bose ubona batirukanka baba abarokore nuko se ari impunzi nuko se bakennye n'intuza n'umurongo mwiza iyo bashyizeho umurongo mwiza wa politiki ukagira ingengabitekerezo nziza cyangwa ideology mbese nziza intego noneho ukagira n'impamvu zigaragara abantu barabikurikira barabibigisha rwose bakabyishimira ababimenye nk'abo bakajya bakishimira kujya kubyigisha abandi ugasanga bari kubikora ni ukuvuga ko intego nziza ya RPF ariyo yatumye tugira u Rwanda dufite uyu munsi ni ibyo nta kintu buriya rero babigize umunsi ko mu Rwanda twababwiraga tujye muri kamishi ariko mujyemo ariko bakabijyamo kandi bazi ko bari ku nkeke bashobora kubica n'iki mbere yuko tujya abantu bari muri Amerika babyize n'iki batangira urugamba bakareka yari umuganga muri Amerika akaza kurugamba yego ntabwo abakennye ni umuganga yabayeho neza ni umudirekiteri muri kampani n'iyi akabireka akaza yego mbere yuko tujya ku buzima bwawe bwite kugira ngo twumve urugendo rwawe mu kwinjira cyane no mu buzima bw'ubuhunzi reka tubanze tumenye ko leta ya Uganda Museveni hari igihe tureba tugasanga ko yarabanye neza na Habyarimana ntabwo byabakomye mu nkokora twagiraga erega urugamba iyo rugiyeho uteze uti abantu bazangirira neza bose waba wibeshye yego nuko bana nawe Habyarimana niwe watumaga atabana nawe cyane kuko buriya tuteye rimwe na rimwe twakizwaga na Habyarimana tukazitangire wenda duteye ku rugamba rwa mbere Museveni na Habyarimana bari New York yego noneho Museveni babimubwiye Habyarimana yari hejuru ye muri hoteli bari barimo yego Museveni arahaguruka amusaba ati ndashaka kugira icyo mubwira Habyarimana we yaratarabimenya Museveni arabimubwira agiye abimubwira ati ariko reka turebe ko tubikora atabagiye niba hari abagiye turebe abantu n'indwanyi ndabazi barabazi yaramuzi na hose umuntu warwaniye ntuze ariko bari wiyobora urumva yaramuzi kuko ati bari abahungu n'indwanyi ndabazi atari ko icyo twakora abageze ngiye guhagarika kugira abandi bagende wowe uzari ukunde rwose nawe ngo bageze Habyarimana yarikiriza ariko arahaguruka none icyo gihe mu gitondo n'ubana bose bashyiraho za bariyeri hose baraduhiga ubwo bari bemerenyije baraduhiga turamanye turihisha tugira ate ariko Habyarimana ageze i Buruseli bamubajije ati natewe na Museveni avuga ko yatewe na Museveni kuko nakuvuga ngo abanyarwanda batera kugira ngo azabone uko ahamagara amahanga azamutabara Museveni abyumvise ati
uwo musheni twavuganye ni ibyo ngibyo, aragera avuga ngo nijye wamuteye kandi tuba tumaze kuvugana, aravuga ati mureke abanyarwanda bajya iwabo cyakora mujye mwambura ibintu byacu ntibazatware imbunda zacu ariko mureke bagende. Urumva ubwo dukirwe na Habyarimana. Kwereka nk'ikindi gihe Habyarimana yagendaga dukiza, buriya hari igihe rwose yabwiye Nsabimana atumira nabi turi muri kiriya gice mu gice cya Garama cy'ibyumba ariho intoki zari zihari. Noneho Habyarimana hari inama ya OIWA hari inama ya OIWA yabaye, Habyarimana arega Museveni ngo nubikora. Noneho Habyarimana aravuga ati si jyewe, ati niba wumva bigize zana abasirikare bawe bajye ku mupaka bagende bareba, bajye muri Uganda bijya ku mupaka wundi w'u Rwanda kuko wenda inkotanyi zabarasa, ariko bajye muri Uganda bahige hose bakora ijoro n'amanywa barebe ko hari icyo mbafasha cyangwa hari abanyura aho ngaho, tibahagarike bajye babikora raporo bayikorere OIWA nibarangiza bamwe ko bava aho ngaho rero baratumara turashoboye baragendaga ijoro ariko namuka mukavugana n'abaturage bakabahisha abaturage bari baratumenye n'abandi babona wenda ari bugire amafaranga kugira ngo atabivuga nyuma urumva bitumera nabi. Icyo gihe mwahigwaga n'ingabo za Museveni? Oya, ingabo zo Habyarimana yahaye umwanya wo kuza kureba. Yego. Mbese kuri aho hose aho ku nkengero Museveni yahaye umwanya ingabo za Habyarimana kugira ngo baze barebe bagere ku ntuza ingabo zitari nyinshi zifata ariko no kugira ngo zirebe ko bakora mbese bajye hose muri ntuza. Ibyo rero byadukubise hasi nyine ukajya kugira bitafite hanyuma Habyarimana hayibayeho OIWA igiye kuba. Habyarimana nibwo yavugaga ngo baratwirukanye twaragiye, agezeyo avuga ati n'ubu Museveni ni u Rwanda. Museveni ati se muri wishize nemereye hano kandi ko waranabikoze ko ushyiraho abasirikare baza bakagenda ku mupaka ahantu hacu ndetse bakajya no mu mijyi bashaka, ariko cyane ku mupaka ngo barebe ko bahanyura warabazanye bagenda hose. Hari raporo watanze hari raporo babaye batoye, nonese hari raporo batanze ko mbafasha irabura ibuze Museveni arakati arabirukana ubwo Habyarimana aradukirije ibindi rero byadukizaga abantu buriya bajyaga mu ndace zabo twaba turwana n'iki bakabaha ibyo kurya byo mu bikapu basanga babahaye na za byeri twahafata abana bacu bagafata n'ibiryo byo kurya byo mu bikapu bagafata n'imbunda zabo nubwo twagendaga tukirira kuri ntuza Habyarimana yagendaga dukiza n'andi makosa menshi yagiye akora. Ndibuka hari ubwo none wagwemba abantu ba OIWA abasirikare cyane cyane bo muri Nigeria na Ghana n'abandi bajye none ubwo kwa Habyarimana bahavuye byongeye bibaye bati none bashyiramo ngo abandi bajye baza bahanyure barebe. Hari igihe bari aho bari hafi y'umupaka ariko bari mu gice cya Uganda turi n'imbere mu Rwanda, naho ni babandi bo mu Rwanda bararenza barasa babasirikare bahagana bamwe baba barabarasa bati bya bintu n'ibyicanyi barahamaraye ubwo turakize urumva Museveni Habyarimana ariko yagendaga dukiza hari n'ibindi ubwo niko twibuye